당신 한 꿈이 숨어지만 와주라 귀세에 남이다 대결이 지고 승질이 좋아 비에 니케진 한 꿈이 숨어지만 와주라 귀세에 nongeye kubaha ikaze mwese mudukurikiye muri hirya no hino banje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo wowe uri mu gihugu cy'u Rwanda mu nkengero zacyo ndetse no mu bihugu byo hanze hirya no hino aba diaspora mwese tubahaye yambu cyane Yesu akomeza barinde kandi tubashimira ko mwebwe ubwanyu muduha umwanya mukadukurikira Imana yo mu ijuru ibaho umugisha nongeye gushimira wowe tubana kenshi cyane ukadukurikira ugafungura ibiganiro byacu ukadukurikira n'abatumirwa bacu n'ukuri nawe ndagushimiye cyane witeka ntagahoyeme kugirira neza nongeye gushimira abantu bose bakoze subscribe niba batarayikora nk'ubibutsa ko bayikora naho hantu handitse n'umutuku subscribe gakora kukazogera ubundi ntaje na kimwe cyajya kigucika kuko kenshi twaba turi kumwe ni Jackie Fram muri kumwe rero uyu munsi rero twagiriye umugisha udasanzwe kuba n'umukozi w'Imana mumenyereye ahantu henshi hatandukanye ngiye kumubereka murasanga mwese mumuzi ntago mwamuherutse ariko uyu munsi Shiro TV nawe yamutekereje yumva ko yamubazanira kugira ngo adutaramire uyu munsi mbese ntibisanzwe reka tumuhe ikaze muri studio zacu atangire atwibwira tuguha ikaze muri studio za Shiro TV murakoze cyane nanjye ndanezerewe cyane tuguha ikaze cyane nuko natwe tugukumbuye n'abakunzi bawe bose bari bagukumbuye wenda batangira uramutse abantu bakurikiye Shiro TV uyu mwanya ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo nishimiye kubana namwe hano Imana iduha umugisha mwinshi nitwa Jado Sinza ndibwira yuko ari byo ani Jado Sinza se n'urumupapa cyangwa umuntu ushakose Jado Sinza ko namuheruka ashobora kuba wenda muri kubibona mwese uracyari wawe uracyari umusore rwose ari guteganya kuzabivamo ahubwo uraje mu kanya ubitubwire neza Jado wari umeze neza ndashima Imana ariko dutangire datwiragiza Imana kuko Imana burya iyo iri kumwe natwe byose biba ari sawa witeka Mana nziza twongeye gushima tuguhaye icyubahiro kuko uri Imana nziza uri Imana y'urukundo uri Imana yo kwizerwa uri Imana yo kwiringirwa turagushimiye kuko turinda umunsi ku wundi ukarinda imiryango yacu ukarinda inshuti zacu ukarinda abavandimwe bacu ndetse n'itorero ryose muri rusange ni ukuruhabwa icyubahiro tukweretse umwanya data watuzaniye umutumirwa Jado Sinza turamusengenya guhora ku ngoma kuko umwanya we data yatanze uwiteka umuha umugisha utagabanyije kandi umwanya tujye kumara imbere y'abakunzi bacu tubataramiye n'ukuri uwiteka nabo bahabwa umugisha kandi n'abadukurikiye bose uwiteka ubaha umugisha bakomeze ubane natwe icyubahiro n'ishimwe ni byawe mu izina rya Yesu Kristo amen. Jado hari hashize igihe kinini abantu bataguheruka ntabwo tukibona amakonseri abantu benshi bajyaga babona Jado Sinza amakonseri ari ibisho yazamutse cyane wari umaze iminsi uhuze na covid nyine yateyemo ibintu birivanga nibyo ariko ngo ku bakunzi b'Imana nyine byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza kandi iby'Imana nyine itugenera byose buriya biba bidukwiye turashima nyine mu bihe byose Jado Sinza abantu benshi bamuzi muri Siro Wam Choir na New Melody Family niho abantu benshi bagiye babona Jado Sinza ariko uyu munsi Jado Sinza yaje nka Jado Sinza atari timu runaka ahagarariye ese Jado waba waratangiye umurimo w'Imana ryari ese urakijijwe ibyo ntabwo bitubwiye uteranira hehe ubuse hano icano yanyara umuntu waza hatarakizwe uriyara sinzi ariko njye ndakijijwe ndashimira Imana nyine ko yangiriye ubuntu nanjye ndumva ari Pawulo wabivuze ngo arashima Imana ko Imana yabonye ko ari uwo kwizerwa ikamugirira icyizere ikamugabira umurimo
so nanjye ndi mu bantu bashima Imana kubw'ubuntu bw'Imana nagiriwe nyiri mutoya. Tufite nk'imyaka ingahe buriya? Myinshi imaze kuba myinshi, sigaye nyireba nkabona nagiye kabisa. Uteranira hehe? Uteranira ku mukenke muri ADPR en paruwase bita ku Gasave. Yego. Nabakorera bita Siloam ku mudugudu wa ku mukenke. Mbese wagiye muri Siloam n'itorero wakuriyemo? Ya, Siloam buriya ni n'ababyeyi banjye. Bakuze ari agapeti. Muri Sunday school. Navuye Sunday school ninjira muri Siloam. Umaze imyaka myinshi noneho muri Siloam? Bo, kuva 2011. Uri muri Siloam? Ya, ubwo niho twari dusoje Sunday school. Leta tujya nyine muri korali y'abantu bakuru. Urumva nawe mu mutima w'abantu bakuru. Ese waje kujya muri New Melody gute, Jado? New Melody narabakundaga icyo gihe barakoraga cyane, kandi numvaga mfite ishyaka ryinshi ryo kumenya kuririmba no kwagura nyine impano numvaga iri muri njyewe. Hanyuma rero najyaga mpura na timu ya New Melody bari kuririmba nko mu makwe y'ahantu hatandukanye, nkumva ndabikunze. Naje kubwira rero Josue abimfashamo nyine bitangiramo. Ntabwo byagoranye kuko yari asanzwe nzi, abona ko wenda hari icyo yamfasha. Ese iyi mpano ubundi, Jado, mbere yo kugira ngo twinjire wenda muri kariyeri yawe, iyi mpano waba warayivukanye? Ese iri mu muryango? Ni ibintu cyangwa wowe wakuze wumva ukunze? Byatangiye gute? Icya mbere ni ubuntu bw'Imana nagiriwe nyine nk'uko nabivuze, ariko hari n'abandi babugiriwe muri famiye yanjye. Benshi ababyeyi banjye barabaririmbyi, abandi ari abacuranzi, basaza ba mama bamwe. Mbese ni iby'umuryango, ntabwo ntimushakisha, ni biri mu maraso. Bosco Nshuti ni umwonkwe wanjye. Ese Bosco Nshuti, urumva ya mpano? Kandi kwa Bosco Nshuti naho harimo abantu hari abo nzi nanjye rwose baririmba, urumva ni bya bintu biri mu maraso. Bwa buntu bw'Imana nyine. None se waje kumva gute, uretse Siloam na New Melody, waje kumva gute ko ushobora kuba wakora indirimbo zawe? Ese uretse kuba uririmba, hari izindi mpano waba ufite? Urandazigira wazidusangira. Cyakora ntabwo urangira impano yo gusetsa. Ariko sinasetsa ubu ngubu hano, bisaba ngo tubanze tumenyerane, urumva? Ndetse ntitumenyere. Ubu nyine urabona hano turi imbere ya kamera, mukanya uze kumbwira nidusoza. Iyo ni impano. Najyaga numva nkiga muri secondaire, najyaga nkina ku buryo nyine navamo n'umukino w'ibinyamakomedi, atari na komedi, filime na joke. Ugahita wumvira abantu badukurikira filime hanze, ndabona ziri gukora. Wabonye ko nko mu ndirimbo yitwa Ndategereje, sabonye rwose. N'izindi nyinshi. Waje kumva gute se ko ushobora kuba waba umu artiste ku giti cyawe? Ibyo narabikundaga cyane nyine, nkumva ngombe nzabigereho tu. Nagombaga rero gukora ibishoboka byose, ariko n'Imana ikabimfashamo, kuko wasangaga nko muri korali z'abana nabaga ndidirija nyine, wabonaga ko ari ibintu nyine bishobora ku. Mbese inzozi zawe kugera umwanya ubona zarabaye impamo? Ya, navuga ko ibintu nagiye nifuza ntago ari byose, n'ibindi umuntu aba agitegereje, ariko byibura hari ibyo nabashije kugeraho. Aho winjiriye mu muziki? Ya. Jado, reka rero abakunzi bacu bumvise bafite amatsiko, bakumbuye kumva rya jwi ryawe, wa murya w'inanga na keyboard burya nawe bari inanga buriya. Reka rero duhe Jado sinza dutaramire n'indirimbo yaduteguriye, abakunzi be batari bamuherutse, kugira ngo twongere twese dufatanyirize hamwe gushima Imana. Karibu.
ndakumva makuru y'umurwa uri kura atagera ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umusumwe nzawinjiramo Haleluya ko mvuze impundu Haleluya nzinjira mu murwa Haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo Haleluya niko mvuze impundu Haleluya ndinjira mu murwa Haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo abazajya muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera babikiwe ikamba ry'izahabu umusumwe nzawinjiramo abazajya muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera babikiwe ikamba ry'izahabu umusumwe nzawinjiramo Haleluya ntagushidikanya Haleluya nzinjira mu murwa Haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo Haleluya ntagushidikanya Haleluya ndinjira mu murwa Haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo Tegerire gusinyira icyo wambwiye Ni kenshi nakumvise umutima wanjye urakwizeye Mwami ndategereje gusinyira icyo wambwiye Ni kenshi nakumvise umutima wanjye urakwizeye Umutima wanjye urakwizeye mwami Umutima wanjye urakwizeye Umutima wanjye urakwizeye suwe Umutima wanjye urakwizeye Wize azabona oh.
keji nakumvise umutima wanjye urakwizeye umutima wanjye urakwizeye umutima wanjye urakwizeye umutima wanjye umutima wanjye urakwizeye mami we ndategereje gusingira icyo wambwiye ni kenshi nakumvise ariko umutima wanjye urakwizeye n'ukuri mwami nazi turakwizeye umunsi kuwundi kenshi duhora twizeye imana kuko niyo dukesha byose jado wenda izi ndirimbo ni wowe uziyandikira iyo mpano nayo urayifite gute tubwiye muri za mpano batubwiye nakubwiye ko ari nyinshi n'izindi umwuka agenda azana gake kaza sizamo ese ugize album zingahe jado album ebyiri ebyiri hanze ebyiri za ma audio n'imwe ya video n'imwe ya video sinzi ukuntu turi bubyite kuri ubu ngubu se abakunzi bawe bamaze igihe wenda batababona ibihangano byawe n'icyo wababwira ese ari agaseke kagipfundikiye ahantu dutegereje cyane rwose vuba baratangira kuzibona ndi gukora indi album yindi ya gatatu ya audio ariko hari n'ukuntu umwuka ari kugenda ambwira ngo ishyira no kuyigira video ntawamenye byose bigenda biza ese hari amakonseri nka jado ku giti cyawe baba barakoze maze gukora konseri ebyiri izindi nizo nitabira bisanzwe
Ubinda tukiri ku kintu cy'amakonseri urumva umuntu gitangira ukibaga mu matsinda ariko noneho umuntu gitangira ubwa konseri ya mbere watekeje gukora uko wabitekerezaga inzozi zawe wabonye zarabaye impamo kumvaga wifuza ko byamera konseri yawe bwa mbere mbese wabyumvisha ute muri wowe konseri yanjye ya mbere yarantangaje cyane kabisa ariko nanone kubera ko Imana yajyaga yimbwiraho nateguye nyine konseri nini cyane icyo gihe ku buryo nyine nta n'umuntu wabashaga kubyumva ariko nyine nari nashingiye nyine ku ijambo navuganye n'Imana kandi koko mbona ibikoze neza cyane iyo konseri nyine ahubwo winyibutsa tukiri kuri aho hantu rero nihe nama wagira abahanzi bagenzi bawe bategura amakonseri abenshi ukihara abasho simbizi ariko nkeka ko hari abasho kuba bakora mugani yavuganye n'Imana akaba n'undi usho avuga ati ngiye igiki n'iki ndapanga konseri ese aho nihe nama wabagira Imana rero ivugana natwe mu buryo butandukanye sibyo ahubwo wenda umuntu ya wese yamenye uburyo avuganamo n'Imana kuko ushobora kubyumva mu bitekerezo cyangwa se kumva umutima uguhata gukora ikintu ya ibyo nabyo hari igihe riba ari ijwi ry'Imana riri kukubwira so hari n'igihe Imana ivuga mu bundi buryo ariko ubwo ni ukudevelopa uburyo twumvamo Imana ariko ikintu nababwira nyine igihe cyose nyine wumva ufite ishyaka ryo gukorera Imana ryo gusavinga nyine icyo Imana yashyize muri wowe nabatera courage kubera ko ntabwo dukora nkatwe dufite aragakora se twajyaga turirimba twakaririmbaga nyine nko mu masengesho gutyo kavugaga ngo twegamiye umugabo ukomeye ari we Yesu nababwira ko nyine turi kumwe n'umutware w'abatware niwe papa papa wacu kabisa niwe uturangaje imbere nta mpamvu rero zo gutinya niba muri rusange umuntu akora amaboko mu mufuka nyine agakora ubundi Imana igatanga umugisha ese Jado iyi industry ya music ukora ubikora mu rwego rwa business cyangwa rwo kugira ngo ya mpano iri muri wowe nyine ukomeze ushare ingano ntabwo mbikora nka business kubera yuko Imana nyine yampamagariye ikintu cya mbere namenye urukundo rw'Imana numva ko nakwiriye kubyihererana kuko ari business wenda naba narakoze n'ibindi bintu wenda ntabwo mbifata nka business icyo nzi cyo nuko mu kuramya Imana mu kwivuga neza mu kuyibwira abatayizi bakayimenya ntabwo nayo yakureka sibyo ntabwo yakureka imenya ibigukwiriye ku buryo nyine uri kumwe nayo ni uko nabikubwiye nta kintu wabura yego wenda ujye muri business ni iki wumva uretse kuba waririmba ni nk'iyo business wumva wakora buriya njyewe muri njyewe mba mbona ndi umucuruzi kabisa kawujya mu iduka ukavamo ujya nacuruza ibintu bitandukanye atari no kuvuga ngo iduka ibintu bitandukanye kuko ngira mu mpano yindi ngira niyo ngiyo yo gucuruza nayigira bigakunda kabisa umuntu watubwiye ufite Jado ufite impano yo gusetsa turifuza ko abakunzi bawe barifuza guseka ntabwo ndabikora ntabwo ndabikora dufashe duhe nk'akantu uduhe nk'akantu gatoya katuma abantu bamwenyura na cameraman basa mwenyura nakubwiye ko njya nsetsa abantu utari imbere twabanjije guhuza urugwiro cyane kuko na hano nabikora urumva na hano nabikora ariko ntabwo ndi bubikore ni iki kiri butumenye utabikora ubundi kera ari ibintu nakabaye narakoze nyine mbere yuko mpitamo nyine kuririmba ariko kubwo kuvuga ngo reka Kristo aba ari wenyine wamamara hari ibintu ni bimwe na bimwe twire nirengagije gukora ngewe nkanjye bituma nyine mpitamo gukora bintu ariko mbere yo kubikora wari ufite utuntu tudushya twinshi dukeneye tubwire dega warakoze mu buzima bwawe wanze basi gusetsa abakunzi bawe basi babwiye nka dega wakoze mu buzima bwawe basi bamwenyure dega nakoze mu buzima biransaba gutekereza ariko reka ntekereze numve kuko
wabona yenda ari nyinshi na wamenye turebemo yandi nyine iri butume turifuza subwo karansekeje negeze kera nyitangira kuririmba twegeze tujya kuririmba ahantu hari kuri televiziyo noneho tuvuye muri studio njyana kamera yabo urabona rukuntu bakwambika urumva nari narabimenyera bakwambika twa dukarvati arudu kamera bakwambika kagashyira hano ugafite icyo nk'icyombo narasohotse rero icyo gihe hari ku isango star ndayijyana nibagiye nyine kuyikuramo ukumva ni ha telefone wende ufite mu ntabwo nabyibukaga nashidutse nyine nayijyanye nyuma nyine uranagenda uragera kure nari nageze kure ariko naragarutse nyine ukigina kamba ako kantu karansekeje cyane icyo gihe shajeta mbese uri umunyadushya gusa nk'uko koko watubwiye ugitangira uri muri Silowam tumenyere ko ari korali y'ababyeyi abamama bakuru abapapa bakuru urebye uri mu bana barimo ariko watubwiye ko uri hafi kuva ababyita ubugaragu mu busore ese Jado ubu ngubu abantu benshi ntabwo baheruka amakuru yawe waba ufite sheri waba ufite fiyanse ubwo nteganya kubivamo ariko ntabwo nakubwiye ngo ndi hafi ariko uri kubiteganya ariko iyo umuntu abiteganya aba hari ukuntu ku ruhande hari umuntu ufite sheri se icyo kibazo se ko ntari bugisubize ukabyara ese kubera iki wajye oke nawe ntawe uhari buriya nimba hari n'uwaruzi ko ahari buriya ntawe uhari nawe pe na yaba mbeshyeshye ni ukuri umuntu w'umukristo niba hari umuntu muri iyi minsi uri kubibabeshya iyo makuru twajya tumva ku ruhande niba tukajya tujya dutanga ukuri nyako oya rwose urabihakanye byose mbese byose urabihakanye ndabihakanye pe oke turi kuri 19 z'ukwa cyenda 2020 wenda nko kuri wabona nko kuri nka 29 nzaba mufite ariko uyu munsi kuri 19 ntawe uhari oke ubwo nazabona iki shato Shiro TV usanzwe uyikurikira ndayikurikira niki wenda wabwira abakunzi bawe batajyaga bakurikira Shiro TV ni nk'iki wababwira ikintu nababwira ni uko ni platform nyine nziza yivuga butumwa abaririmbyi abaramyi beza so ndumva nababwira ngo mujye muyikurikira kugira ngo mwumve message tubafitiye njye n'abandi bagenzi banjye benshi baca hano kuri Shiloh TV kandi ikindi ndababwira ko mbakunda natwe turagukunda cyane kandi tuboneye kugushimira abo mu itsinda ry'abaramyi ry'abakozi b'Imana batandukanye All Gospel Today niye message babagenera kuri uyu munsi All Gospel nta yindi n'ubundi ni yayindi y'urukundo dukomora muri Kristo Yesu nongeye kubabwira ko mbakumbuye cyane kandi ko mbakunda cyane dukumbuye bya bihe byo gutarama byo kandi turizera ko Imana izongera ikabiduha muhabwa umugisha mu izina rya Yesu amen Jado turagushimiye cyane nk'uko twatangiye dusenga wenda twasoza dusenga mbere yo gusenga uratunyiriza akaririmbo gatoya gahita gatwinjiza mu mwuka wo gusenga mboneyeho gushimira mwese mwari mudukurikiye ni ukuri turabakunda cyane nk'uko Jado yavuze ko bakundanye ndabakunda cyane nka Flower Imana yo mu ijuru ntigahweme kubagirira neza nkwibutsa ko wakora subscribe aho hantu ndetse n'akantu k'umutuku ukagakanda ukibuka nako kazogera ku ruhande ndibaza uri kubibona kandi nkushimiye ko ubikoze Imana yo mu ijuru ibahe umugisha nakagaruka Untwara ungira imbata yawe mwami mwami Yesu nde jeke Untwara ungira imbata yawe mwami mwami Yesu nde jeke ubwo anjeze mu mutima mwami mwami Yesu nde
gumana nanjye iminsi yose yose mwami mwami Yesu ntegeke tutari kumwe n'abampfuye mwami mwami Yesu ntegeke tutari kumwe n'abampfuye Mwami wanjye Mwami Yesu ntegeke Jado utarasenga gato abakunzi bawe harakintu twibagiye kubabwira nihe basanga indirimbo zawe amacano ukoresha yose social media yose wababwira uburyo banakubonamo amazina yanjye nkoresha ku ma social media ni Jado Sinza kuri Facebook, Instagram, kuri YouTube hose mushobora kumbonaho kuri iryo zina Jado Sinza bakibuka subscribe mukibuka gukora subscribe okay ya mukafatanya natwe nyine kwagura ubwami murakoze cyane okay reka dusengere abantu bari badukurikiye karibu mwami Yesu turagushimiye cyane tugushimiye ko uri umwami wacu tugushimiye ko uri urukundo tugushimiye imbabazi zawe tugushimiye ubuntu bwawe muririmbyi yaravuze ngo ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwadukuyeho imigozi ndetse aravuga ngo byavuye kuki byavuye kugushaka kw'Imana yonyine turagushimiye cyane mwami ko wabonye ko guhana n'Imana atari ikintu cyo kugundirwa ugasiga byose wari ufite ngo ukisiga ubusa ukicisha bugufi ukaganduka ukambara kamero k'umugaragu w'imbata ibyo byose ubikora kugira ngo tubone amahoro tubone ibyishimo tubone umunezero kuko twari kure yawe twari kure y'Imana turagushimiye cyane uyu munsi kuko twibutse imirimo n'ibitangaza wakoze dusengeye abantu bose badukurikiye kugira ngo ubuntu bwawe amahoro yawe akomeze kuba muri bo kandi urukundo twakumenyeyeho dukomeze natwe kugera ikirenge mu cyawe dukundana kugira ngo ubwo uzagaruka uzasange turi umwe nawe turagushimiye cyane ko wumvise gusenga kandi ko urakomeza kudushyigikira muri byose urinzi bwawe buturuka mu maraso wamenye ukomeze kugaragara kuri twebwe iminsi yose kuko tutari kumwe nawe mwami nta buzima turagushimiye ko wumvise gusenga kwacu umugisha Shilo umugisha abadukurikiye bose ku bwa Yesu Kristo dusenze twizeye amen.